hari umuntu wagize nshaka kuza gusaba akazi, sinzi niba biri bwakunde, ariko nta wowe ushaka utwo tuzi waba udushyiraho, man. Ntabwo ndi bwabure ubundi mwana, ntabwo ndi bwabure ahantu. Umva se, reka mvugane n'umuntu. Umusaza, tuvugane se. Neza se. Neza se. Kuvugana njyewe navuye ahantu hepfo nyine turi gushaka akazi, mwana, kandi ngenda nasize abajama banjye nta kintu bahagaze. Ese mwana, ko mbona mumeze neza sana, nta kazi se? Shaka akazi kameze gute se? Bana, akazi kose kampemba nagakora, tunarire gapfa kuba kampemba. Sha rero bro, akazi karimo hano rero ni akazi k'ubuzamu, ariko boss ashaka umuzamu utareshya nawe, umuzamu muremure. Man, erega buriya ibintu by'ubuzamu ngenda nabimenyereye tu. Ni ibyo kuvuga ngo abazamu barebare, ni ukuvuga ngo urabona nk'aka ga staff k'umuzamu muba mwarakoze hano. Ese uwo muzamu muremure yajya abasha kurungurukamo hariya gute? Ariko njyewe mfite kugira ubwo nkahita mbona umuntu uri hano. Nibyo. Musaza, ntubibona se? Ubirambyemo? Njye mbiramvye mu mana. Umaze igihe kingana iki? Ntakibona se? Aha nta muntu ujya umenyera, ngendaga ibintu by'ubuzamu. Ndabona waniteguye. Bameze fresh kabisa. Bameze fresh. Umazemo igihe kingana iki se? Nk'imyaka nka 12 nkorera umusirikare kandi. Nibyo. Ibaze rero umuntu nkanjye noneho niba mbasha kurara umuzamu ku musirikare. Njyewe ni fresh tu. Noneho ndaza kubwira mukuru wanjye ko nabonye umuzamu uwo yari ari guhamagara mwihorere. Noneho wenda ahita amukoraho, ubwo ngubwo naguha nimero ukaza kumvugisha, nkahita ngira Bameze twenda. Ndahita nkurabura None se umusaza, ntarakwama ngo sinzi man, igihe ariko mbona navuye hepfo nta kintu ashyize mu nda, man, ntabwo wamfasha se? Washakaga akazi, washakaga kurya? Nyine man, urabona ibintu byose ubikora ari uko wariye tu. Rero ushaka wanagiramo, man, wanagiramo kabisa. Ah, ariko ndanumiwe noneho. Wanagiramo fresh nabi. Niko urashaka n'icyo kurya? Bana, wamfashije nk'umusaza. Mwese hano ko turi abasiribateri, hano nta mwana uhari dusigira, turateka tugahita tumariza. Urihangana ugaruke goroba uje no ku kazi biraba byaciyemo. Ewa, icyo kurya kiraba kinahari. None guteka urabizi si ibyo urateka? Bana, ibintu byose ndabikora neza nabi. Okay. Hari ubwo turavuganira hamwe noneho. Fresh kabisa. Ubwo ndaguhamagara. Ni neza tu. Poa. Alo? Nahageze. Wa muzamu mwashakaga? Ndagashoboye pe. None ko ngeze mu nzira nkaba nayobewe ahantu aho ariho? Ibikoresho byanjye byose nabizanye, nta kibazo, ntabwo nsubirayo. Nzanye igikapu kandi imyenda ngira nayambariye rimwe yose. Nageze ahantu hari akayira gatambika, niko ndakomezamo cyangwa? Nayobye. Nta kibazo, ngaho nimunyoherereze umuntu nyine usa n'uwari. Oya rwose akazi ndagashoboye. Nagiye no kubyigira. Ndi umuzamu mpuzamahanga, wigira ikibazo rwose ndagashoboye. Erega niko bambyariyemo, ni niko nakuriyemo, urumva kananira koko? Bambwiye ko mumushaka uyu munsi, none nanjye naje. Ni bero. Abe nicanga nyine muranza. Sawa, murakoze. Mbega boss. Alo? Karame? Hari umuhungu wari waje mwemera, ndavuga nti ndaza kumuhamagara, ariko nakubajije wampaye igisubizo. Nabonaga ari umwana w'umusore pe, tujya kungana. Yambwiye ngo abimazemo imyaka myinshi arabizi. Umusaza. Ariko umusaza ni nawe mwiza, nawe twakumvikana ariko buriya. Nawe ntabwo nari ndi mu rugo, nari nsohotseho gatoya ngiye kwiyogoshesha. Ndamuzana he? Ari muri karitsiye ku muhanda? Reka nebuke njye kumuzana.